Yawe ushyira amaguru. noneho ubundi Ewa. ni nyazere Tugiye kubibera. Kumva turimo turarekareka. kubana turimo turabyigikariza Ariko ahubwo ndashaka ko mumpa umuti ndashaka ko umuti wo kuyongera kubyibuze ikabamera Kandi iyo umuntu agiye kwica ntabwo acira hejuru gutya. Anyuza gutya. uri mubatsi. kandi abagabo bakunda indaya we mbaza ngo nuko ikibazo ikunda indaya Kandi ugiye kubibereka. Oya ariko nanabivuga nta niyo yanabivuga ntari. Ariko icyakuzanye nyamukuru mu kanya kibereka no kuburi. Niba haje buriri mumenye ko agiye kugura. Hano cyare utwereka uko wayijyamo. tuvuga urugero iyi niyo nigeze hejuru y'umugabo nshobora gusutama gutya biba bitewe Abagore no murebe hano. ushobora gusutama gutya Abagore mubatsi. iyo nisitamye gutya n'umugabo rega barimo no kukireba neza areba ukuntu kiri kumureba cyamusekeye noneho hari ukuntu tuvuga urugero nimba amanutse agira gutya wamara kwicara ugasa nk'usunika gutya imbere baza ngihita ijya he mu cyuma cyo hirya Kira gutya mbona gihise gitanyuka. Gihise ikoboreramo. ese burya ari gupfa gusyuka ubusa wo guca inyuma ugahora wibaza impamvu ese abagiye akora iki Impamvu yinyabye. nyamara ugasanga iyo aje ewa wagiye kumureba ajya akayinyongera akayishyira mu byumba byose akagikora ahandi kandi abagabo bya barabikunda we Tugiye kwereka umugore uburyo agomba kuri hejuru y'umugabo. Ugiye kunkururira umugabo. oya reka ajye hejuru nereka abantu uko banyo Yes. ushobora gusanga n'uyu umurusha kunyonga Birashoboka. Uretse njyewe ngiye kugira. wewe ihisi yagara Ugiye kubikora koko. noneho urabona urugero Iyi produit Yego. yagenewe guca imyeyo. Kandi mu cyumweru kimwe uba wamaze kugira umweyo wifuza. Ikiza cyayo Yego. urinda ubisoza utababaye. Wow. Mwari mutegarugori urawukeneye. Reba izi nimero ziri kuri screen yawe. Wow. Buryohe TV hejuru. Buryohe TV yubahwe. Ni Buryohe TV. Kuri ya mishino, kuri wa muti uyica. Imyeyo yubahwe. Wana kuri yubahosha ba bandi bavuga ngo imyeyo ngo biragorana kuyica. Ubu twabazaniye umuti. Twabazaniye umuti uwuca mu cyumweru kimwe. Mu cyumweru kimwe. umushino ubaye muremure Yewe ese wowe urayifite? oya dufite duto disi wagerayo dimu Uswara igihe umuntu akora gutya akumva turimo turarekareka. kubana turimo turabyigikariza dufite duto cyane ahubwo ndashaka ko mumpa umuti ndashaka ko umuti wo kuyongera kubyibuze ikabamera Kandi iyo umuntu agiye kwica ntabwo acira hejuru gutya. Anyuza gutya. kugira ngo tumanuke tujya hasi Neza. Urabibabwiye rero babibihe ibanga ngo muhite mufatiraho. Ariko rero Yes. nyamuna umugore umukobwa udafite imyeyo Ni ikibazo. Ya produit mubonye ibikora neza. We mubyeyi utinya gifite imyeyo ukuntu kigaragara neza cyane. ni ukuri kigaragara neza Ntabwo mwumva? Uziko hari ababyeyi batinya kuyicira abana babo. Ababitinye rero ndahari kugira ngo babanzanire ewana nka shangazi abibakorere neza ewana ndahari. Uyu nguyu ntabwo azwi ku izina rya shangazi nka Buryohe. nawe wayibakorera se nawe wayibacira Ako njye nayiciriye umugore wanjye. oya ndi kuvuga abo bandi babana baje wayibacira Nk'umugabo oya uyu nguyu wayibakorera. wowe kuki utayica Byaba bijyanye. nawe kuri wayimuciye se ndirebe Mwese ko genda umugore we yahora akirebamo uko ashaka. Produit mu cyumweru kimwe ubugize imyeyo wifuza. Hahandi Ubugize ya yindi mwifuza. Kandi ni cyiza cyayo kuri umuntu akurura cyangwa mukurura bamwe mukababara. iyo sizo ntago babara iriya produit wagira ngo ikoranyemo ibuprofene. Ibuprofene ubundi bizwi neza ko ijyana uburibwe ububabare. Wagira ngo neza barabikoranye. Ubwo urumva rero bamwe bavuga ngo ntabwo nabikora ngo ndababara ngo nkurura. kandi no kuri abagabo barayikunda kabisa none ab'iki gihe bamenye ubwenge. Uzi iyo utayifite Reka tuve ku mishino. Yes. Abakeneye ku burebure kumenya ibisobanuro by'iriya produit hariho nimero za telefone mwazibonye ndetse n'izimuri kureba hano.
n'izi muri kureba hano ni nka ziriya muze mugure umuti mukurura abagabo bishime mu banyarire mu batose ngasuza abakunzi tubanje kubasuza mwese bakurikira Buryohe TV. yego Amahoro y'Imana abane namwe yego muherereye hose aha mu majyepfo no mu majyaruguru mu majyepfo we mu majyepfo turatuye n'Iburasirazuba n'Iburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali hagati mu mujyi wa Kigali turasuye hagati muri ya korodoro noneho abaturanyi bacu ari bo Kongo, Burundi, Tanzania, Buganda, gukomeza n'ibindi n'ahandi hose. Okay, mwabonye ko tubafite n'umushyitsi nabibwira ariko nagakira umushyitsi nabaye umusangwa de murabizi ko harahiye baramubonye abantu baramukunze benshi basanze mu gikari uti nzagaruke ukura abasore bampamagaye n'abagabo umwana we muyamenya ku gicanga we ngo kiriya kibuno wagira ngo ni amazi arimo aradegera tetsema yiruka hano cyagiye mu isi yashize umva murangaruka nzanagaruka n'ubutaha sinakweretse message bagiye banyandikira ibara abantu bose bagiye bamvugisha barankunze wasanga hari mu wawe wasanga ari my future husband ariko tu mukomeze tu arariye ariko rero yakongera akabibwira. So ndabasuje cyane ngira ngo muranzi ku Isiri TV uyu munsi nanone nagarutse hano tugiye kuganira nk'abantu bakuru tugiye kuganira n'abakobwa ndetse n'abagore abagore bubatse cyangwa nabibaza impamvu umugabo washobora kuba guca inyuma ugahora wibaza impamvu ese abagiye akora iki impamvu yinyabye nyamara ugasanga yaje wagiye kumureba akayinyongera akayishyira mu byumba byose akagikora ahandi kandi abagabo ntihora bikunda wese kuyigora kuyizengurutsa gutya niyo mpamvu episode y'uyu munsi ya 216 twabagaruriye uno mutumirwa kugira ngo abereke muri bimwe seka kunkoraho disi we kunkarisa ariko uraho kigatatu tota nurafite udutoki tworoshye kujya nkoraho nkumva mbe mbabarira twamubazaniye kugira ngo abereke muri bimwe navuga indaya zijya zikorera abagabo bituma abagabo baho mwebwe abagore mubatse abagabo bakunda indaya we mbaza ngo nuko iki bazikunda indaya kandi ugiye kubibereka ariko nanabivuga niyo yanabivuga nari ariko icyakuzanye nyamukuru mukanya kibereka no kuburi niba haje buriri mumenye ko agiye kugura hano agiye kujya kugwara ni igituri gituma indazi kunda abagabo bacu iyi mpamvu abagabo bakunda indaya ubu yankurura nagukurura ahubwo turebe mukurura ku buryo uyise yabimenya ahubwo wowe wabimenya nimba nagukurura ariko tosha nakwihaye sinakwihaye do nagutwara mukurure turebe mutware buryo wambabari mbiswege uzaze unkubitire ntabwo gusa ngo adukurure nako ngo nkurure reka tubimwe mukanya aragukurura uretse kuntu tugiye kubimwereka sibyo n'ubundi cyakuzanye hano kuri episode ya 216 ugiye kwereka abakunzi ba Buryohe TV cyane cyane mwebwe ba mama bubatse n'abakobwa benda kubaka n'abakobwa mugiye kurushinga mubonere icyo muzakorera babasore barimo kugira ngo izo ndaya zibakurura nanajye rimwe asange nta kintu cyahatari avuga uti ndabona ubundi se ni igiki gituma indazi kurura abagabo kandi tugiye agiye kukinkora sombwenga nkurure tugiye kubereka uburyo umugore ajya hejuru y'umugabo uyu yagiye kunjya hejuru wo mugani reka mbikore kuri wowe reka mbikore kuri wowe sibyo uryame noho ngenze hejuru nkunyongere kugira ngo kandi ngiye gushyira amaguru aho ngaho nyine ngende kwigirayo hano mubone umwanya aryame hano nicare hejuru ngiye gushyira umutwe hano aho ushyira amaguru aho noneho ubundi ninyongere tugiye kubibera ariko rero habe inyigisho bantu bubatse hoya n'ubundi turabikora nko kwigisha nimubone bimeze tugiye kubikora gutya we mugore n'umugabo mwe mwubatse tugiye kubika kugira ngo mumenye icyo gukora mu buriri hato na hato uwo mugabo
atazajya mu nda yakurikiye iki kintu tugiye kubereka tugiye kwereka umugore uburyo agomba kujya hejuru y'umugabo ugiye kunkururira umugabo oya reka njye hejuru nereka abantu uko banyo ushobora gusanga n'uyu umurusha kunyonga birashoboka uretse njyewe ngiye kugira wewe ihise ihagarara ugiye kubikora koko noneho urabona urugero tuvuga umugabo irapfuye kugira ngo cyamara gise gitanyuka gusa ikoboreramo ese burya ari ugupfa gushyuka ubusa mbaracyanga kagahagaze neza ntabwo ari ibintu bitsinda cyane kugiye kumukurura ubwise mukurura twamenye udorero arabyanze ko bikora nicaye hejuru nabikora utamuri hejuru kuko byari kuba byiza kuko bari gutabura n'uburyo bajya kwicara nanjye niko nabibona yasha bikora utamuri hejuru yafuha ariko burya umugabo we burya yavuna wa ku mugabo we ubwo ipfumuriyemoze kikazamuka ko ikarenga inoti oya buriya oya atageze buriya hari uko ratama amaburyohe hari uko abizi azi neza nyine ko ameze neza ntabwo ari bya bintu byo gutinzamo noneho biberekere hano nta kibazo bisanzwe icyo gikorwa cy'uburyo umugore anyongera umugabo amwicaye hejuru urabona niba umugabo tuvuge yari ari hejuru ageze hasi aragaramye umugore agiye hejuru abagore benshi bajya bakunda kuvuga ngo impamvu ngo abagabo ngo bajya mu ndaya ngo ni uko ngo abagore banini ngo batabishobora ngo bigatuma ngo bajya gushaka twatwara ngo tukiri dutoya ngo dufite mu nda hatoya ntabwo kunyongera imboro bisaba mu nda hato ntibisaba kuba unanutse cyangwa ubyibushye reka kuba wowe ndetse tugira ngo uri kubyina wowe uri kuyifata ukayishyira wowe haguruka wicare utwereke uko wayijyamo tuvuga urugero iyi niyo nigeze hejuru y'umugabo nshobora gusutama gutya biba bitewe abagore nimurebe hano ushobora gusutama gutya abagore mubatse iyo nisamye gutya n'umugabo rega barimo no kukireba neza areba ukuntu kiri kumureba cyamusekeye noneho hari ukuntu tuvuga urugero nimba amanutse agira gutya wamara kwiyicara ugasa nk'usunika gutya imbere baza ngo ihita ijya he mu cyumba cyo hirya inyuma nta byumba byinshi mu gitsina cyane ndabizi noneho iyo umaze kujya hirya rero umugore yarakunda byumva kumva ubundi agakomeza noneho hari igihe biba ngombwa ko ushaka no gushyira mu byumba by'ahangaha mu mpande icyo gihe biba byiza noneho iyo uriho muri ubu buryo ewana kandi icyiza cy'umugore ni wowe uri kuyoborera igikorwa uyijyana ko ushaka uzamura ukagishyiramo agatwe ukongera ugahita agatwe gato rero guys uri kubikora warekera aho ngaho kubereka gutyo ukabura mushyukishije igahita birareza ukabihita wiyinjizamo cyane rwose ubwo noneho uzi umugabo iyo ari kubireba nka gutya ubona washishikaye nyine wayagaye arishima akavuga uti wawe kandi noneho wenda icyiza hajeho n'imiti noneho mutangiye kubaha n'imiti ituma ibitsina nyine bikura bikaba birebire hari ukuntu iyo ari kigufi umuntu akayinyongera cyane nyine akagerageza kugera ukuntu wenda umuntu apfa kuyumva nyine ko yari ndende ariko iyo ari ndende ntabwo wivuna uragenda ukagera aho ushaka ibibazo biraryoha we simba mwe kubivuga ariko rero abantu mukurikiye Buryohe TV cyane cyane ndabwira we mugore wubatse n'umugabo ibi bintu tuba dukoze ntimukabiriye gusa ngo museke ngo mubisigaho nawe rega ntabwo ari injiji nabo ntabwo ari injiji umugore uzi ubwenge we mugore ugira aka kantu wakoze uyu nguyu yatweretse hano ugira ngo umugabo wawe niyo mpamvu duhora tubwira abagore mujye muhanga udushya mu buriri urumva ntukarebe ngo umugabo aravuga gute ahubwo we muhangire ka gashya ubundi we yinanirwe ariko ngaho n'abagabo nimba uri umugabo yegura umutwari ariko ukumva ko ibintu byose ugomba kubikora wowe uko ubishaka reka n'umugore umuha umwanya ntakoreke basi icyo ashoboye nawe yishimye yiyoborera igikorwa kubera ko nanone iyo umugore byamunaniye umugabo ajya kubishaka ahandi umugabo rero nimba umugore akweretse ko hari utuntu ashobora guhindura mu rugo tumwubahire tumurekera dukora cyane rwose ari byiza wese guhindura utuntu ugasanga umugore ejo ntiyanyonze ejo bundi uyu munsi agiye hejuru cyane cyane iyo umugore yabishatse cyane cyane hahandi nyine koko yaryohewe niho aba yumva yayigeza no mu gutwi niba ajya hejuru ajya kunyumva niyo mpamvu agakaraga nka ba bagore baba batose
nibo uyu murongoro niwo ubaryohera cyane ni umurongoro ibyo byafata ngo umuswere noneho byanyishe urumva uyu murongoro uyu munyongero none iyo gitose kikazana ivuta noneho urabona iyo umugore yashyutswe cyane byaryohewe cyane hari ukuntu umara hagati wumva hasamye koko bikaba ngombwa ko umugabo ahindura position kugira ngo igere hantu nyine igire aho ikora izengurutse hose kuko iyo twabishatse cyane kirafunguka nyabu kikarangara pe ku buryo nyine gikenera ko nyine ajyamo yambaro nawe ureba ukavuga ati iyi niyo icyo gihe rero cyakwedutse niyo mpamvu iyo umugore azi kunyonga ajya hejuru ubundi akajya imva kandi yari kugira gutya nubwo cyaba cyasamye binganutse ariko reka nkubwire umuntu niyo ataba azi kunyonga hejuru ntibyakunanira kuko hejuru biroroha cyane rwose kandi reka uyicaye hejuru umugore ari hejuru kunyonga biroroha kandi noneho hari n'ukuntu umugore ananyonga ari no hasi anagaramye ntabwo banyonga buri gihe uko bari hejuru akajya ayinyongeramo umugabo ari hejuru niyo bakunze kumenyera abantu abagore baranayikunda ariko burya n'umugabo akuri hejuru umugore agaramye hasi ntabwo urayinyongera bigakunda rwose ese ujya wumva ari nk'umuhungu uvuga turiya mwana azi gutanga igitugu ni ibiki se abakora ni utwo tuntu gusa nimba umugabo amanutse abagabo bakeneye kumva hari ahantu ikora nimba amanutse zamuka ibyige hahantu ikore hahantu abagabo barabikunda ntakinyuma nako bakanyongeramo nta kintu bakanyongeramo n'imwe yose ahubwo n'abagabo baranyonga gaheza nawe mujye mumenya hari ukuntu urego uyishyiramo ukajya wizengurutsa oya nibyo uretse ntiharya umugabo nako umugore aba yibereye hamwe gusa atabuja kandi umugabo ashaka kujya muri bya byumba byose umugabo nta iyo ari hejuru hari ukuntu yishyira amazenguruko ugasanga kubisa iburyo inkoresho ye ugasanga kubisa nanone n'imbere muri korodoro na hahandi uziko ari korodoro iriya ni korodoro buriya no muri parafo uzi ibikoresho muri parafo niyo mpamvu biba ari byiza ko igihe muri gukora imibonano mufite umwanya muvuga uti nibyo tugiye gukora reka twishime biba byiza ko muhindura buri position kuko niba mugiye gukora nk'ak'inyuma parafo iragira muri parafo koko neza kandi uretse parafo irajya no mu cyumba cyangwa no mu cyaro ak'inyuma byo najya hejuru korodoro irajyamo nayinyongera hose irajya muri position mujye muhindura ariko ubona atari byiza ko iyo abantu nimba bagiye mu gikorwa cy'imibonano ntabwo ari byiza ko umuntu yarangiza akoze agapozisiyo kamwe muba mugomba kubihindura nka dutatu pozisiyo imwe ngendabagaye muba mukora gukora nka dutatu ariko hari igihe mukora nka pozisiyo imwe ukumva yaba aryoshye cyane mukumva mwayigumamo nyine mukumva iraryoshye cyane ariko noneho iyo muhinduye biba byiza kurushaho nanone erega iyo muhinduye bifasha n'umugabo bigatuma atarangiza vuba ari ibyo mugane ahubwo akaryoherwa akagenda agakwama ariko wa mwanya wo kuva muri pozisiyo imwe ujya mu yindi cyane ko hari abari basubira inyuma cyane ko bari inyuma mwana yikuyemo igakubitwa n'akayaga ko hanze kakayikwa tubabwira cyo kujya hasi cyo gushyira hanze inkoresho igafata akayaga bigatuma atarangiza nakongera gushyiramo ugasanga musa nkaho mutangiye mukongera mugatangira ubundi bushyashya mukenjoyinga inyungu irimo ni iyi ni uko umugore yumva inkoresho y'umugabo umwanya muremure cyane ndetse n'umugabo akumva icyabya cy'umugore umwanya muremure kandi akabyumva umwanya muremure kandi atarambiwe hagati aho n'abagabo mukibuka kujya murongora abagore banyu neza kugira ngo kuko hari igihe ujya nko kuvuga ngo wenda ugiye kumugira cyane ngo nibwo arishima wakabye usanga ubisubije inyuma utumye yuma bisaba nyine ukomeze ubivangavange wihute wongere ugenze uvange koko ariko buriya umugore yarongowe neza umugore ubundi kumurongora neza ni ukuhe ariko se wowe urabaza ibyo kamwibarize ndahita nkubwira impamvu nari nguhagaritse kurongora neza umugore umugabo yakurongoye wowe ukumva ko akurongoye neza aba yagejeje ku ruhe rwego mbere na mbere byibuze iminota ifatika pe iminota ifatika kandi muri iyo minota ifatika nkashaka ngo nyumve neza igeramo agere no hanze kuri ibyo bice by'inyuma nabyo banze binyeganyeze abikubite kuri rugongo nyine naho
nyuma za rugongo shahira renze aho se si tuma murangiza ceceka wivuga njyewe mwihorere ndashaka kumenya kugira ngo numve ko abizi ko igikorwa cyo iyo yamurongoye neza haba yagejeje nyuma y'ibyo bintu byo kumva ngirange ikindi kandi bikaba itegeko ko ndi burangize. Wow, ako kantu ubundi niko nashaka ntushaka urekeraho. None mpamvu nari nkuhagaritse urubaje ngo mbese kurogwana neza kumva ko warongoye wawe neza. Ngiye kuvuga nti none se iki tuvuze nonaha cya topic y'umugore kujya hejuru ashatse nicyo yasubiza. Oya, ngiye cyo nashakaga ni kiriya ngo numve ko nawe abizi. Ariko none ugiye aha ni mugumye mwivugire reka tugiye gusoza turi mu gusoza. Ariko none hagati aho kugeza da confusing abantu ikintu numvishe ko abagore benshi iyo bamaze gushaka abagabo abona abagore kurangiza kwacu nyine biragora bitwara imbaraga nyine ntago ari ibintu byoroshye nk'umugabo kuko umugabo nimba agiye hejuru ava harangije ariko umugore ntago ari ngombwa buri gihe ngo uje ndangiza hari n'igishobora kuza ukandyohereza ukanyaza nka enjoying nyamara kurangiza ugasanga nyine neza biranze nkavuga uti hano nanyuzwe ariko icyo gihe ubwo ni njyewe wikwibwiriye basi nanyuzwe nayumvisha ariko nkumva kurangiza biri kure. Erega iyo yakurongoye ukayumva akakumaramo bwa bushagarira burya biba bihagije niyo utaba warangije ariko wayumvise burya hano uba warubutse nta kibazo biratinda ntabwo buri gihe ariko nibwo atari buri gihe tugomba kuryoherwa buri gihe uko tugiyemo ariko nayo tunaryoherwa ariko rimwe na rimwe urangize ayo ugomba kurangiza wumvise ukuntu kurangiza biryoha nta n'ikintu kiryoha nko kurangiza urumeza we urangije inshuro zingahe zeho kuva hatangira kubikora murarangiza muvuye hano kwa musozi ya turi kumwe akaryoshye ntigahora mu itama gahora mu gituba ubu iyi gahora mu gituba we ubundi ibintu bikaba sawa bye bashejereje ciao iyi produit yagenewe guca imyeyo kandi mu cyumweru kimwe uba wamaze kugira umweyo wifuza. Ikiza cyayo urinda ubisoza utababaye. Mwari mutegarugori urawukeneye reba izi nimero ziri kuri screen yawe. Wow, Buryohe TV hejuru, Buryohe TV yubahwe.